akababarira umugabo w'ikigoryi nka Ndimbati. Imyaka 52 ku kana k'imyaka 17 yewe no ku mugore w'imyaka 30 ntabwo bihura. Sibyo? Ibyo bimuhindura iki ikigoryi. None Imana imuhaye opportunity ngubwo bugoryi bwe abuvemo ahindukire. Agomba kubura na yemera icyaha niba ashaka gukira koko. Sibyo? Procedure accélérée bazamutera imyaka 20. 20 bayigabanye kabiri ku itegeko rirabimwemerera. Ahabwe 10 nagera muri gereza azasaba imbabazi cyangwa se asabe gufungwa gufungurwa by'agateganyo icyo bita liberté conditionnelle. Sibyo? Cyangwa se asaba imbabazi perezida wa Repubulika. Finish ataye agaruke muri société. Hari ibindi nabonye yari yambaye igikoti cy'amadoadoa. Sibyo? Yego. Ahisha yambaye agapfukamunwa kagera mu maso n'ikintu mu maso gihisha isura ye. Ni ikosa ririya rinini yakoze nanone nk'umuntu w'icyamamara agomba kugaragara no mu bibi bye akagaragara uko ari akiyerekana ntacyo yenda guhisha ibintu byose biri hanze. Ntazasubireyo yambaye kuriya. Sibyo? Azagomba gusubira ibintu bye bigomba kujya ku mugaragaro dore ko n'ibi bintu ubushinjacyaha buri gutekinika harimo kugenda bandika amatariki ngo yavukiyeho mu bintu biriya byose bishobora ahubwo kumuhindura umwere. Ntabwo yaba umwere ahubwo byamurengera. Gushidikanya ku bimenyetso buri gihe ntibirengera urega birengera uregwa. Bari kuzana rero ibintu byinshi cyane byiyongera ku bisanzwe bihari byo gushidikanya byashingirwaho Ndimbati agataha. Ntabwo bimuhindura umwere kuko nawe arabizi mu mutima we yuko atari umwere. Impamvu yemera ko atari umwere ni responsabilité yafashe kuva kera tutaranabimenya. Sibyo? Ndagaruka ku kintu cya gatatu cyaho yatangaje ko ibyo byakozwe byose bamupangiye. Yego. Sibyo? Iri teknika riraza kwerekana nanone ko ari mu ruhande ibyo avuga ari ukuri gusa ntabwo kubivuga bihagije uzana n'ibimenyetso bibishyigikira. Ndimbati uravuga ko Murungi Sabe yagusabye miliyoni 2 kuko Murungi Sabe hari ukuntu tumuzi twese. Ntabwo tuzi ibikorwa yakorera mu mwijima tuzi bigaragarira buri wese. Byatugora cyane kwemera ko ko Sabe yagusabye ruswa ya miliyoni 2. Byatugora cyane pe. Nubwo ntigaragarara ku maguru yanjye nkavuga ngo ntiyagombaga kutangaza inkuru yawe ariko wimwongereramo ngo ubigendereho kuvuge ngo yagusabye ruswa ya miliyoni 2. Njyewe nkoresha analize imeze gutya. Birashoboka cyangwa ntibishoboka? Niba bishoboka yarayagusabye rero ntuzakora ubugoryi ubutaha n'abandi bose bari kunyumva bazasabwa ruswa ntimuzigere mukora ubugoryi bwo kwanga kuyitanga uzayemere. Kirazira umuntu agusabye ruswa kugira ngo ruswa icike muri iki gihugu nuko mwakwemera mukayitanga. Aka kantu n'ubwa mbere nkavuze ariko niko kafasha niyo musanzu mfite gutanga muri sosiyete. Right, Jalas Official TV ndabasuhuje nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko muri amahoro. Uyu munsi kuri kamera zacu twazanye umupapa mukunda muri benshi kubera ibitekerezo bitandukanye akunze gutanga ku ngingo zitandukanye ariko ahanini ntekereza ko umujyo we ari ukubaka sosiyete mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Yitwa Rwema kuva muri Rwema Solutions. Yego. Uyu munsi turi kumwe turakwakiriye. Ndabishimiye, nishimiye n'abakunzi ba Jalax TV. Namwe banyamakuru na cameraman ndabishimiye kuba mwahisemo uyu munsi kuganira na Rwema Solutions. Yego. Aha, hanyuma rero Rwema nkunze kubona utanga ibitekerezo byinshi cyangwa se bitandukanye ku ngingo n'ubundi ziba zigenda zivugwa.
ahanini wenda tukidukora mu gisata cy'imyidagaduro ariko tureba hose mu buryo bwo kubaka societe ndetse n'igishobora kuvamo niyo myidagaduro yacu kuko ahanini abantu barishima ariko bifite icyo biherekeza uyu munsi nagutumiye ngira ngo tuze kuganira ku ngingo nk'eshatu hari ishu imaze iminsi ariko yongeye kuzuka cyane ariko nabivuga ku munsi w'ejo ubwo Ndimbati yaburanaga ni ishu imaze iminsi mu itangazamakuru y'ikibazo Ndimbati yagize cyangwa se yagaragayemo cyo gusambanya umwana kugeza ubu akaba kibikurikiranyweho n'ubutabera abantu benshi bavuze ibitandukanye nyuma y'ibyo Ndimbati yavuze mu rukiko nawe nk'umuntu ufite ijisho ryawe ufite imboni wabiboneyemo wenda duhereye naho ngaho kiriya kintu kugeza ubu ngubu umaze kumva version ebyiri mbere yaho ntabwo twari tuzi iyo Ndimbati yavugaga cyari kimuri ku mutima aho bigeze kugeza isaha ni iki wavuga mu mboni za Rwema mu mboni za Rwema ntabwo bundi ari byiza gukritika ibintu biri mu butabera nabivuze bwa mbere iyi kesi itarabaho mbivuga kuri ukwezi TV hashize amezi menshi ndavuga ngo iyi kibazo kiri mu butabera abantu bareke kugira gute kugira icyo babitangazaho kugeza igihe ubutabera bufashe icyemezo impamvu ni iyihe nubwo abacamanza babita abasaje nubwo bemerewe gufata icyemezo mu bushishozi no mu bunararibonye no mu mategeko yabo bize stiri bara n'abantu media cyangwa influence ya media ni imbaraga igira nta hantu babikwepera ngo bacurubanza ruboneye neza koko ijana ku ijana nkaho kimwe naho baba batabonye ibyo bintu mu bintu tubona rero noneho byafashe indi ntera nkubu hari ikiganiro nagiranye na Max TV ejo yego nasomye inkuru gusa yahise trendinga ku gihe ndekeraho ariko sinari mfite detaye zose ikindi cya kabiri iyo mvuga kubwo kuri Max TV kuri icyo kibazo cya Ndimbati ho byaratrendinze cyane abantu benshi barabajijwe barabazwa nyuma yanjye kubona none ninge watangiye maze gutangira hakurikiraho abandi n'abantu bakuru baravuga ibintu mbona ndabyanariza nkashishoza neza nkavanamo ikintu gifatika muri iriya kese ya Ndimbati abantu batekereje bitewe n'akababaro byanteye inkuru ikigera hanze bambaza pozisiyo nk'uko mbajije nkavuga yuko bitari bikwiriye n'ubu ngubu urabona ko ntangiye mbisubiramo ntabwo byari bikwiriye na gato gufata iriya nkuru ya Ndimbati ngo ije hanze harimo n'abana babiri bimpinja niyo bataba barimo kuba Ndimbati ari mu ruhando muri entertainment muziko entertainment cyane ikurura urubyiruko kandi urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu urubyiruko turwica cyangwa tukarurera muri iki gihe bakiri bato yego n'umunyigani w'ikinyarwanda uvuga ngo igiti kigororwa kikiri gito bakongera ngo umwana apfira hehe mwiterura iyo ufashe abana bakunze Ndimbati n'urugero n'abandi bantu bose bari baramukunze kubera amakinamico mwibuke ko akina agira ate yigisha agambiriye no gukosora no kwerekana umurongo nyawo ibintu bikwiriye kunyuramo kuba bireba abantu baba bagufiteho iyindi image kandi iyo image bagufiteho harabagerageza kuyitandukanya n'umuntu
numvise abamuburanira ejo mu rukiko baravuze ngo Ndimbati nimubizane ngo ni igihangano wapi ntiwabitandukanye iyaciyeho ni Ndimbati uhise kandi ni na yitwa Mustafa harya uwihore ni na uwihore yuhise byose ubiteranyije nibyo niwe Ndimbati niwe uwihore Jean Bosco kimwe ugikuyemo ntabwo yabawe nyuma yo nkayo Mustafa nyuma yo kuba umustar ntabwo watandukanya amazina ye na vie privée ye nibyo akora ntabwo ushobora kubitandukanya cyamaze kuba gikwira none se ribo no procureur wagiye gushinja ntaza amategeko se ariko arangana wakavuga Ndimbati yego sibyo abamuburanira nabo batireka reka ntuzane Ndimbati buriya mbivuze bitaraba no mu rubanza text izaza hari imizina Ndimbati kubera iki biragoye kwitandukanya nicyuricyo icyuricyo hari umwana wigeze kuririmba ngo kubaka izina si imikino nibareberere icyo bitanga umaze kubyubaka birafashe kubisubiza nyuma ntabwo bikunda hanyuma mu mitwe y'abantu rero wa muntu bari bazi kumva ko yakoze amarorerwa nkariya birabica bakibazaho bagana bakibazaho bagira gute aho bagana nayo mpamvu na strong na recommendinga ga ikinyamakuru nyihanangiriza ko kitari gikwiriye gutangaza iriya nkuru ahubwo abantu bahita banyumva nabi bagira ngo nshyigikiye Ndimbati no ntabwo Ndimbati mushyigiki ibintu yakoze namarorero niba tarama kuba cyangwa sishya turi kumwe uretse iyo biba byarakozwe muri buriya buryo icyo bagombaga gukora ni inshingano z'umuturage ni inshingano za buri wese wabonye wamenye ko hakozwe icyaha gutungira gatoki akabivuga hehe mu rwego rubishinzwe ari rwo RIB byarashobokaga rero yuko bagenda bakavuga ikibazo ninde uriya mwana ninde Fridaus no sabe Fridaus ariko hari izina rindi rindi afite ka gira ngo ni kabahizi yagombaga kugenda nyuma y'abandi bose bacecetse kuva day 1 ikurikiraho byamenyekaniye ko umwana yasambanyijwe sibyo umuntu wari ufite inshingano za mbere bwa mbere gutanga abandi gutangaza iriya nkuru ni uwasambanyijwe yego kuri 24 z'ukwa 12 2019 nkuko abyivugira ibindi turabizaho nyuma sibyo hanyuma aravuga ati ntabwo nabivuze kubera yuko Ndimbati yagize ate yanteye ubwoba icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa kubera iki njyewe ndi kwishyira mu mwanya w'umwana w'imyaka 17 kuko nanjye ndamufite sibyo yego mfite nanjye umwana w'imyaka 17 yego ntabwo wamuha inzoga sibyo ngo azinywe asinde sibyo umukorera ibyo ukora akanguke zimushizemo asange wa musambanyije ngo birangirira iterabwoba wakoresha ryose keretse umugumanye umugumanye ukamushyira ahantu uti ukajya umwereka inkota n'ibindi byose bitandukanye ati ndakwica bo siko byagenze sibyo bavuga ko bashwanye hanyuma rezilita yo gushwana kwari ukujya hehe kuri ribu yego ahubwo bo nyuma yo gushwana bageze naho umwe ata undi mu buriri atoya ntuntaha si impazi baragenda bageraho amwishyura n'ibihumbi bitanu aragenda sibyo yego nyuma yo kugenda se twinjire mu mutwe we turebe nyuma yo kugenda
yagiye nta Ndimbati hari yatwaye bitanu bye ari gukuraho igihumba kanwa fanta kugeza bishize mu gitekerezo cye mu mutwe we hari kuzamo rwose kujya kuri ribo cyane sibyo none ibyo ntibyabaye ameza birarashize yumvise munda ibintu birahindutse agiye kwipimisha asanze afite inda ahamagaye Ndimbati Ndimbati atireka reka bageraho bahura ati rero Ndimbati iyi nda ngiye kuyikuramo Ndimbati atireka reka reka aka niko kantu keza cyane kari muri iyi kese akantu keza cyane nkare Rwema solutions mpagaciro nako kantu ko kuvuga ngo reka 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 iyo nda uramenye uramenye ndetse umukobwa yivugira mu majwi ko yamubwiye ati nakwemera ngafungwa aho kugira ngo ukure miyi nda abantu benshi bari hanze aha bakora nk'ibyo Ndimbati akora suko babigenza bo bakora ro contraire bahatira bo bateye inda babe abana babe bakuru babahatira kuzikuramo ngo bitamenyekana mu ngo bafite bikabasenyera wese kwa yakoze n'ubwo ati reka reka kuba bari abana bakirimo Imana ishimwe bakiriho kubera ko byavuye ku ijambo rya Ndimbati sibyo kandi ni mureba neza ntabwo urukiko ruzirengagiza ako kantu kuko ako kantu kuba umuntu yagize nyuma agate akamufasha ikinda ikiri ntoya bikazamenyekana kwirimo abana babiri agakomeza akabafasha bakavuka bakaba basa kwa kundi twababonye bitari ngombwa nubwo umukobwa atishimiye iki imifashirizwe ye ku rugero nayo adahakana ku rugero yahabwaga ntabwo bigaragaza yuko abana bafashwe nabi sibyo na nyina umurebye ntibigaragara ko afashwe nabi dore ko nakazi kose yagiye akora ari Ndimbati wagiraga te wakamushakiraga ibyo byose igiteranyo cya byose hamwe gishobora kutagira umwere Ndimbati ariko kigashingirwaho mu kumuha ibihano biciriritse igihe aramutse agize ubwenge akabona iki kiganiro turi kumwe hanyuma akaburana yemera icyaha kuko ibyo imivugire ye ubona yemera ubundi agahakana sibyo turagaruka ku itariki ku itariki ku matariki avugwa badahuza leta iremeza itariki ya mbere z'ukwa mbere 2019 mwirangamuntu cyo ni kimwe hanyuma mu birego mu bimenyetso bafite baregesha barakoresha 7 z'ukwa gatandatu 2019 ariko mu bintu batekinitse biriya bintu bikwiriye gucika nanone mu gihugu wo urakora ikarita y'inkingo uyu munsi inkingo zakozwe muri 2002 ukayikora uyu munsi biriya bisobanura iki cyangwa byanateje saga cyane iyo karita yazengurutse iri kugaragaraho ko nabonye narebye numiwe cyane numiwe n'ukuvuga iyo nyibone ejo ntabwo ibyo nari gutangaza ejo kuri Max ari byo nari gutangaza ibindi bisa nk'ibyo turi kuvuga nanga birababaje kubona inzego za leta ko leta hariya ni umuburanyi kimwe na Firdaus cyane no kimwe na Ndimbati ya sibyo birababaje kubona umuburanyi ajya gutekinika ibyango ko ibimenyetso bihari birahagije nta mpamvu yo kongeraho ibindi abana baravutse sibyo abana baravutse ahubwo hari gutekinikwa ibimenyetso kugira ngo byemeze ko icyaha inyito y'icyaha ibe gusambanya umwana hari ibyaha bihari byonyine kuba yaramuhaye inzoga Ndimbati yari yabihakana na rimwe ntarabivugaho na rimwe ni ukuvuga ngo bajya bavuga mu mategeko ngo kino dimo konsa utagize icyo avuze ku byo avugwaho ababyemera sibyo guha umwana inzoga
imyaka yaba afite yose apfa kuba yitwa umwana byitwa kuri umwana ryari utaragira imyaka 18 hari abo njya mbona rero bafata n'umuheha bakanywa barangiza bagahereza uruhinja rw'imyaka nibihanwa kimwe nica ngira ngo ribu yabisobanuye mu minsi ishize ibyo bintu byo guha abana inzoga ukamwe ati nko utazabimbwa ababyeyi benshi bajyaga babikora kandi bumva ahubwo ashobora kubimbwa ahubwo guha umwana inzoga ubwaryo nticyaha kirahanirwa niba Ndimbati bashaka ko aseba ibyo birahagije byamusebye sibyo hanyuma tugaruke ku gusambanya umwana itariki y'ababyeyi itariki iri ku byangombwa kuko byo byakozwe mbere rwose itariki ya mbere y'ukwa mbere 2022 irahagije kwemeza ko Fridausi ari umwana keretse habonetse ibimenyetso biyivuguruza bifatika tari biri yabiteknikana wowe uteknitse inkingo zakingiwe Fridausi akiri umwana ushyiraho nkuko Ndimbati nawe yumiwe ushyiraho umudugudu n'akagari n'umurenge n'ibiki byose ibyo bintu n'ibyabagaho twese turabizi ntabwo byabagaho cyane sibyo noneho bazana na registre yandikwamo abana bavutse ugasanga aho Fridausi yanditse ku itariki yavukiye hari abavutse mbere ye banditse inyuma ye urayumvira ibyo bintu ugafata ugaterura uru rwego ukajyana mu rukiko ibyo bintu nge nimukabinzane n'imbere nimukabinzane wowe umwana yaravutse sibyo aho kumwandika ku munsi yavutseho uraza umwandika inyuma yabo yatanze kuvuka ntabwo none ugashyira urukiko ngo rusuzume kandi urukiko rusuzume iki ubuziranenge bw'ibimenyetso ngo urashaka kwerekana yuko umwana yari afite imyaka 17 kandi irangamuntu nta kimenyetso cyayivuguruza irahagije tubaze itariki ya mbere y'ukwa mbere tukagenda tukageza ku itariki 24 z'ukwa 12 2019 aho bemereza yuko baryamaniye ari urega sibyo yemeza ko yaryamaniye na Ndimbati imyaka ni 17 ari nacyo Ndimbati yavuguruje avuga ko ntabwo yabivuguruje biriya n'ukwiregura kwiregura nta cyemeza ko ari ukuri biriya ni ibintu abavoka ba mutekiniki barabara n'iminsi bashaka ko bihura bikaba amezi 9 inda y'impanga ni gake cyane ishobora kuvukira amezi yuzuye n'abaganga babikubwira inda y'impanga ni itari impanga nyinshi ntabwo zivukira igihe none wowe uravurabara ugakora ukazana inda y'impanga ngo yavukiye amezi 9 ni ka exceptionnel ntabwo ibyo ngibyo twabigenderaho ngo twemeze yuko Ndimbati uretse kubivuga gusa ngo yavutse baryamanye ku itariki 6 ebyiri z'ukwa mbere cyangwa 6 ubwo ni speculation n'amagambo gusa keretse iyo roji barayemo yarabanditse sibyo keretse iyo roji barayemo yarabanditse kibazo rero ari umukobwa ntavuga ngo iyo roji iri hehe ngo iperereza rikomeze bajyeyo na Ndimbati ubwe ntavuga iyo roji sibyo kandi iyo roji nayo iri kunyumva yagombye kuvuga iti baraye hano niyo yaza kuri mikoro hano baraye hano ku munsi uyu n'uyu amazimwe agacika sibyo Ndimbati biriya biragaragara ko ari amagambo yo kwiregura gusa ntabwo nta kimenyetso afite cyerekana yuko yaryamanye na Fridausi ku itariki 2 z'ukwa mbere biraba sa parole contre la parole de la justice la justice hano ndashaka kuvuga ubushinjacyaha noneho biragaruka kandi ku mutangabuhamya abavoka batesheje agaciro wavuze ati
Fridausi ku itariki 24 z'ukwa 12 no bakoresheje ukwa kabiri hari ahantu naho bakwiriye gukosora tu hakamenyekana ubibeshye niba ari igihe niba ari uwo mutanga buhamya bita mama ntunza simbizi mu rwego rw'umutekano we sibyo akakoresha ukwezi kwa kabiri aho gukoresha December December niyo twamenye dufite mu matwi yacu twese kuva kese yajya ni igihe kibeshye kigomba kubikosora kuko yajya hagaraga inkuru nkiyo igomba kubirimo imibare ya nyayo imibare igomba kuba ifatika kandi ya nyayo kuko imibare ni imibare sibyo ni ibimenyetso yuko rero niba koko amatariki yose tufashe ya mbere z'ukwa mbere tugafata zirindwi z'ukwa gatandatu tugafata 24 z'ukwa kabiri zose zikonfirima ko umwana yarataruzuza imyaka 18 keretse igihe haboneka umuntu wemeza ko umunsi umwe gusa cyangwa myinshi itaruzura 365 irenga ku mwaka wa 17 bihinduka 18 ibyo rero kugeza ubu ibyonzi ntabwo bikunda kuko nubundi no mu busanzwe iyo dufeta anniversaire y'umwaka twujuje ntabwo ari uw'iminsi w'igice sibyo ako nakantu kagomba kugaragaza ko hagati y'abari ababuranyi babiri umwe ari kwigiza nkana kandi uri kwigiza nkana ntibivuga ko ari we mwere urabyumva cyane uwigiza nkana hagati ya Fridaus uhagarariwe na parike general iri kumuburanira ishinja Ndimbati na Ndimbati ubwe udahakana abantu banasa sibyo noneho numvise yuko na DNA nibwiraga ko ari itegerejwe yabonetse igakonfirima abana ko arara Ndimbati agiye guhangana no kwerekana ko ibyo avuga ko yamuguze nk'indaya ari byo koko turi kumwe ariko biriya bintu nabyo byongeye birambabaza ubusanzwe hano mu Rwanda twese turahazi iyo waguze indaya ukayishyura ukayitera inda indaya irirwariza kwanza ntabwo ibizi ngo ninde wanteye inda sibyo RWEMA solutions mu mboni yanjye biteye agahinda birababaje kubona satani yinjira mu muntu wari wamaze kwakira umwuka w'Imana akamukoresha nawe akabyemera Ndimbati yabonye opportunity niko nabitangaje ndi mu bantu ba mbere bavuze kuri kese ya Ndimbati ba mbere ndavuga nti satani aramwaye ko Imana ikoresheje ibyaha Ndimbati yayikoreye kugira ngo Ndimbati abone agatima ko kwihana agaruke mu murongo si we wenyine n'abamureba babikora bananiwe gukontrola iki kintu n'ikiri munsi yacyo barebereho bagire gute bihane ejo batarimbuka Ndimbati ni opportunity yabonye yo kugarukira Imana none abavoka bamugiye mu matwi sabavoka gusa aho amazi iminsi arara abo bararana nabo bamugira inama mbi yo kujya guhakana ibintu bifatika bigaragara ntabwo mu muco w'indaya zo mu Rwanda zishyuwe zijya kuvuga ngo banteye inda abazi ari n'uwayimuteye hari ubwo abamuzi barirwariza bose turabizi barera abana bakirwariza ngira ngo ni nacyo kimwe abantu benshi bagiye bagaruka bavuga bati Ndimbati wita uwo mwana indaya ni gute bahuye amuguze akagera igihe cyo kumufasha akamwishyurira akakemera iyo nda kandi ari umuntu yaguze ibyo biri kutwongerera akababaro rero k'icyaha yakoze muri sosiyete aho kucyemera ari nayo nama ngiye kumugira nari nanabitangiye agatangira gufarisifia n'ibindi bigambo byo kwiregura kandi bitari bufate imbere yaba imbere yacu yaba imbere y'Imana yaba n'imbere y'umucamanza mu busajesi bwe ntabwo bizakora Ndimbati icyo yagombaga gukora ejo yego ntabwo rirarenga riracyava bigeze nka saa sita ariko yabikoreje ejo bikiri mu gitondo yari kugenda akaburana yemera icyaha
agasaba ko aburanishwa yemera icyaha procedure accélérée sibyo iyo wemera icyaha itegeko ryateganyije ko ugabanyirizwa ibihano ugahabwa kimwe cyakabiri kiriya cyaha cyo gusambanya umwana rero kongeraho n'icyo kumuha inzoga n'ibindi byose baguhanisha igihano kinini ni imyaka 20 n'itanu ni 20 niyo mike hanyuma imyinshi bikaba 25 nta hantu rero na hamwe ha muhesha 25 uhereye kuri ka kantu nakubwiye ko kuba yaranze ku mwana apfa akakurikizaho igiteranyo cyo kuba yaramwitayeho ndetse akabimenyesha n'umugore we ibintu byagombaga guhita bimusenyera urugo kuko mu mpamvu zemewe z'ubutane hari uguca inyuma uwo mwashakanye ni cyaha bita ubusambanye ahubwo sinzi impamvu bari kumurega bibiri ntibacyongere kandi ariko impamvu ndayize cyo bisaba ngo uwo mwashakanye atanga ikirego kirego kandi urumva niwe uri gushaka no kumubera umwishingizi ntabwo biriya byakundana none ubwo ibyo ngibyo ntabwo bazamufata nk'umwishingizi nuko bimuzana gusa uriya mugore ni intwari tumushime yibonetse mu bantu bake bakora ibyiza kuba yaranambye kuri Ndimbati avugwaho ibyaha nka biriya kandi si n'ubwa mbere hari n'ikindi gihe yigeze gutrendinga nanone uriya mugore ni intwari mu ntwari dufite z'abagore bari muri iki gihugu kuba anambira umuryango we akavuga ati ninsenya aba bana twabyaranye n'urugero ibyo twari tumaze kugeraho ibyo bari bamaze kugeraho nk'abo ubwabo hari naho bigejeje iki n'igihugu muri rusange arababishenye agahitamo kubabarira sibyo yego akababarira umugabo w'ikigoryi nka Ndimbati ntabwo ntukanye mwise mu mabara yose uko ni ikigoryi biriya bintu imyaka 52 numwe kukana k'imyaka 17 yewe no ku mugore w'imyaka 30 ntabwo bihura sibyo ibyo bimuhindura iki ikigoryi none imana imuhaye opportunity ngubwo bugoryi bwe abuvemo ahindukira agomba kubura na yemera icyaha niba ashaka gukira koko sibyo procedure accélérée bazamutera imyaka 20 bayigabanye kabiri kwitegeko rirabimwemerera ahabwe 10 nagera muri gereza azasaba imbabazi cyangwa se asabe gufungwa gufungurwa by'agateganyo icyo bita liberté conditionnelle sibyo cyangwa se asaba imbabazi perezida wa republika finish ataye agaruke muri societe hari ibindi nabonye yari yambaye igikoti cya madoadoa sibyo yego ahisha yango ni kiri mu munyamakuru twanaganiriye yagarutse bavuga ati ashobora kuba atazi ntacyo yambaye agapfukamunwa akagera mu maso n'ikintu mu maso gihisha isura ye ni ikosa ririya rinini yakoze nanone nk'umuntu w'icyamamara agomba kugaragara no mu bibi bye akagaragara uko ari akiyerekana ntacyo yenda guhisha ibintu byose biri hanze ntazasubireyo yambaye kuriye sibyo azagomba gusubira ibintu bye bigomba kujya ku mugaragaro dore ko nibi bintu ubushinja cyabo uri gutekinika harimo kugenda bandika amatariki ngo yavukiyeho mu bintu biriya byose bishobora ahubwo kumuhindura umwere ntabwo yaba umwere ahubwo byamurengera gushidikanya kubimenyetso buri gihe ntibirengera urega birengera uregwa bari kuzana rero ibintu byinshi cyane byiyongera ku bisanzwe bihari byo gushidikanya byashingirwaho Ndimbati agataha ntabwo bimuhindura umwere kuko nawe arabizi mu mutima we yuko atari umwere impamvu yemera ko atari umwere ni responsibility yafashe kuva kera tutaranabimenya sibyo ndagaruka ku kintu cya gatatu cyaho yatangaje ko ibyo byakozwe byose bamupangiye yego sibyo iri teknika riraza kwerekana nanone ko ari mu ruhande ibyo avuga ari ukuri gusa ntabwo kubivuga bihagije uzana n'ibimenyetso
bibishyigikira Ndimbati uravuga ko Murungi Sabe yagusabye miliyoni ebyiri kuko Murungi Sabe hari ukuntu tumuzi twese ntabwo tuzi ibikorwa yakorera mu mwijima tuzi bigaragarira buri wese byatugora cyane kwemera ko Ndimbati ko Sabe yagusabye ruswa ya miliyoni ebyiri byatugora cyane pe nubwo ntiharagarara ku maguru yanjye nkavuga ngo ntiyagombaga kutangaza inkuru yawe ariko wimwongereramo ngo ubigendereho kuvuge ngo yagusabye ruswa ya miliyoni ebyiri njyewe nkoresha analyse imeze gutya birashoboka cyangwa ntibishoboka niba bishoboka yara yagusabye rero ntuzakora ubugoryi ubutaha n'abandi bose bari kunyumva bazasabwa ruswa ntimuzigere mukora ubugoryi bwo kwanga kuyitanga uzayemere hanyuma mu mwiherero umaze kuyemera ujye kuri libo cyangwa ku rundi rwego nk'umuvunyi na za transparency ibyo kuvuga ngo nta mafaranga ufite hanze hari bifaranga byinshi cyane abo izo nzego n'izindi ntavuze zizaguha amafaranga yo gutanga iyo ruswa sibyo zizayaguha hanyuma zo zifite ukuntu ziba zanayafotoye ugenda uyamuhe azajya kugura mitsingi yo kwihemba aho yishyuye niho azafatirwa kuko inota zishyura hariya niyizahita imufatisha hari n'ubundi buryo bwinshi cyane butandukanye ubwo buri mu bwibanze kirazira umuntu agusabye ruswa kugira ngo ruswa icike muri iki gihugu nuko mwakwemera mukayitanga ariko mbere yo kuyitanga mukabanza mukavugana n'inzego zifite kurwanya ruswa mu nshingano zayo aka kantu n'ubwa mbere nkavuze ariko niko kafasha niyo musanzu mfite gutanga muri sosiyete ribu iteganya amafaranga ishyire hariya ku cyaha cya ruswa kuko kiri mu byaha biremereye cyane muri iki gihugu nubwo igihugu cyacu mu karere kiza ku mwanya wa mbere mu kurwanya ruswa ariko nta kubivuga ngo ntayihari irahari kubihari rero kugira ngo icike burundu n'ubitekereza wese abicikeho nuko twese twatanga umusanzu wacu uwanjye n'uwo nguwo bagusabye ruswa kirazira kuvuga ngo oya n'iki byose nimujye mu biciro d'accord nimugera kuyo mwumvikanyeho mwumvikanaho mugira gute muyatangariza kandi nubwo bitemewe gufata amajwi gufata amajwi urecording niba ari kuri telefone nkuko Ndimbati yivugira neza ko Sabe yamwatse ruswa kuri telefone ntabwo sazi ko Sabe yamuri codinze cyane igihe mu kiganiro cya Fridaus ko Sabe yamuri codinze yarangiza agatangaza n'amajwi ye we yabibujijwe n'iki ko byari kuri telefone akabuto gafata amajwi ni kari kariho gafate kuko nicyo kimenyetso uri hute wirukankana kuri libo bakemera kuguha ya amafaranga yo kumushyira sibyo kandi ndabizi ko bayaguha ibyo ndabizi bayaguha nibatayaguha uzajye kumuvunyi nawe afite mu nshingano ze kurwanya ruswa nawe bazayaguha Transparency Rwanda irivugira bene ibyo bintu bihora ibyamagana nabo bayaguha n'abandi batandukanye so kugeza uyu munsi rero biriya birahinduka amagambo n'amatakira ngoyi kuba yarabivugiye mu rukiko bikonfirima binahanagura abantu twabitangaje mbere tuvuga ko twumvise bivugwa ko Murungi Sabe yatse ruswa Ndimbati terekare ibyo bintu ntibyabaye none nyirubwite kuba abikonfirima mu rukiko turemera cyangwa tugahakana ko bitabaye dushingiye gusa ko nta kimenyetso gihari sibyo ndumva noneho wakomeza Rwema wenda byinshi cyane urabisobanuye bijyanye binahurirana cyane no ku rubanza rwagenze ku munsi w'ejo ndashimira cyane ko wagiye wibanda cyane ku ngingo n'ubundi abantu bagiye bibazaho ariko hari n'ibindi biri inyuma y'urubanza bisanzwe by'imitekerereze bya muntu dukurikije aho ibintu bigeze inkuru ni nyinshi nk'uko wabivuze uti
ubundi byakabaye byiza ibintu biri mu butabera bitavuzwe mu itangazamakuru. So kugeza ubu ngubu rero biri kuvugwa kandi nta n'uwapfa kubihagarika kubera ko na abastar kandi koko byaramenyekanye, ariko wenda uhereye aho ngaho ubwo niho ngira ngo use nkugira ikintu tubwira ugendeye ku bitekerezo byawe. Sabe aragaruka muri kese nk'umuntu wiswe mubi umugambanyi. Ndimbati nawe ni umunyacyaha nk'uko kese ibigaragaza kugeza ubu kuko ntarabo umwere n'icyaburanira. Niziye ngaruka mu mitekerereze no mu mibereho ubona kuri Sabe na Ndimbati apart y'amategeko, ingaruka za muntu zishobora kuviramo aba bantu n'izi? Kuri Ndimbati ingaruka nuko bazahinduka abanzi, cyo ni cyambere. Ko naguma natajya muri wa murongo Imana imushakamo azahinduka umwanzi wa Sabe, niko bigenda sibyo? Kubera yuko niba mu mutima wabizi neza ko yamwatsa ayo mafaranga nibyo bizaba bibi cyane. Ndimbati akaba azi ko atari ibintu ari guhimba ko Sabe yayamusabye anamubwira ati nutabitanga nutayatanga ndayishyira hanze inkuru. Ngiye gutanga vie generale ku bantu basabwa amafaranga ya ruswa n'iki byose bakabakangisha ko nibatabikora hari bube iki ngiki byitwa blackmailing cyangwa chantage mu gifaransa. Anyway, reka nsobanure uko blackmailing na chantage ni ukuba ufite amakuru ku muntu sibyo ugahora umukangisha ko hazaba iki nadakora iki kubera ya makuru ufite. Unyibukije neza akantu nshaka gutangariza abantu inshuti zanjye zishobora kuba zibana hano kuri Jalax sibyo? Inshuti zanjye kuri RWEMA solutions ni ukuvuga ubwo mboneye kubabwira ngo mfite channel, ni nanjye muyobozi wa channel yitwa RWEMA solutions nkaba ndi n'umwe mu bayobozi bayobora company yitwa RWEMA solutions. Akazi kacu ni kenshi harimo kugira abantu inama bakazishyura nk'uko namwe baca no mugomba kwishyura, kuko niba ntanze ikiganiro hano ntabwo kiraha gusa kugira ngo twentertaininga abantu, harimo inyungu zakuramo ifatika y'amafaranga, niyo mpamvu ugomba nanjye kunyishyura. So ako kantu ngiye kubabwira karagenda ndera kuri ibyo bintu bya chantage. Naho umwana wari uwanyuma mu ishuri yabaga uwanyuma mu ishuri, noneho kubera kuba uwanyuma mu ishuri ababyeyi be ntibamwishimire bagahora bamutoteza. Ababyeyi be bombi bakaba bakora za kata umwe ku giti cye n'undi ku giti cye bataziranyeho nka ziriya za Ndimbati. Reka rero umwana atahe, sinzi niba ari umwuka wamuvugiyemo, ntabwo nzi ibyo ari byo. Yaratashye abwiranye na Timamati, noneho ati ibintu byose ubu nabimenye nabimenye byose, nta kintu wongera kumbwira, ibintu byose ubu ndabizi. Nyina yibwira ko ibintu umwana yamenye ari zakataza ko yaba yamuvumbuye aca inyuma n'umuturanyi. Nuko umubyeyi ati ceceka mwana wanjye, akiriye inoti y'igihumbi uramenye ufunga umuntu ntubivuge ceceka. Nuko umwana akagenda akarya igihumbi agasubira ku ishuri akizanira amanota ye make nk'uko bisanzwe, ntihagire umuvuga atangira kubyungukiramo gutyo. Igihumbi cyashira akagaruka ati umuntu uri kundya ndumva ngiye kubivuga akamwereza ikindi gihumbi. Noneho abonye yuko iyo chantage ari gukora donc chantage na blackmailing mu Kinyarwanda na buzizi na ariko bigomba kuba rihari, ni igikorwa cyo kuba ufite amakuru mabi ku muntu ku buryo atinya ko bigiye hanze byamugiriraho ingaruka izi n'izi, noneho ukaba uyafite ubizi ko uyafite, nuko ukayamukangisha ukamuvoma amafaranga yose afite ukamuhindura umukene. Bityo rero niba iyo kese yarabaye Ndimbati akaba ikigoryi hariya, noneho ubugoryi bwe yarabupunguje ntiyayatanga. Niba byarabaye if byarabaye ntiyayatanga, iyo yatanze
uwayagusabye ahita abwira undi ku ruhande akamuha ya makuru wa undi ati nanjye mfite amakuru urankaya nayo igihugu cyose bikazenguruka bigusaba ugasanga ahubwo uri gukavaringa amakuru afitwe n'abantu bose ngiyi ngaruka ya blackmailing sibyo ngiyi ngaruka ya chantage so iyo umuntu agukangishije rero yitwaje amakuru afite ko hazaba iki nutagira utya umva uje ureka uti mubijyane ngo kukarubando uti no kukabusunza umujye mubishyirayo hose urumva uti nzirengera ingaruka kuko umunsi wabikoze ubwa mbere wagombaga kuba witeguye ko hazabaho iki ingaruka uhitamo ingaruka nizo zoroshye kurusha ibyo baguca ahindukira mukanya bamaze kuyagucura yatanze akabwira undi yabwira undi undi nawe buri wese azafite source itafite connection nuri ya kandi uri yari we wayatanze ubwo nababwiraga iby'uwo mwana rero ahindukira nasi ati papa ati wabimenye uba makuru yose ndayafite makuru yose ndayafite nta kintu uzumbwira none papa nawe agerageza gukavaringa ise ahita muhereza 500 tararara mama mpigihumbi wa uri kuma 500 ndabivuga nuko ate akira basi bitatu arayamuhereza umwana amara igihe afata igihumbi kuri nyina bitatu kuri se aza gucomokera ku muturanyi ati nabimenye kabisa umva noneho nta kintu tuvugana nta nubwo ngusuhuza ibintu none ubu ndabifite ndabizi byose ati mwana wanje aramuhobera ati mwana wanje wamenye yuko ari ngeso ukubyara ati ngwino ngwe mu gituza cyu aramuhobera ati ubu nari narabuze inzira nanyuraho ngo nkubwire ko ndi so ukubyara mbabarira ubugwari bwanje nagize ngo kutabikubwira ukaba wabikuye ahandi urumva ko story yarangiye so chantage ni ikintu kibi ni icyaha gishobora guhanwa n'amategeko abantu bakirinde cyane cyane uyikorerwa ngira ngo bayita ibikangisho mu butabera ntabwo nkuko nagushyiraho imbunda oya no even no kumbwira gutyo nabyo bishobora kuba ibikangisho ariko ndi gukangisha ikintu kizima gihari cyerekana yuko hari makuru mfite amakuru yuko wabyaye umwana hanze ndayabwira umugore bitandukanye no kuza nka nutampa amafaranga ufite ndakurasa biratandukanye ibyo ngibyo so sabe icyo mwisabira akunda kubabazwa n'ibintu navuze sibyo ajya mbabarira ntabwo mba mvuga sabe mba ntanga ibitekerezo d'ordre général cyo kubaka societe ubwo ubutaha niba mu mutima we abize abyumva ko yamusabye koko iyo ruswa bihagarare dore ko namahirwa hari nta bimenyetso bihari sibyo ntabwo bizamufata ariko siko bizahora iminsi ishobora kuzaba 40 sibyo yego cyakabiri afite ikibazo yatewe n'amagambo Ndimbati yatangarije ku kabusunzu niba atari ku karubana hariya ni mu ni public bizandikwa no hehe no muri copy de jugement y'urubanza bizaba biri cyane no kuvuga ngo agenda rebe cy'amategeko ateganya nuko byagenze niba bizi neza koko ko atamwatse iyo ruswa nawe agenda atange ikirego sibyo ikirego cyo kumuhanaguraho icyo cyasha bamushyizeho ariko ubutwari buruta ubundi nuko yabyihorera kuko nubundi Ndimbati yarangiye kandi umukurangira kwe ni buri kwirangiza yumvira inama z'abavuka batatu mu gihazi neza ko hari ibihanga na ubwe yiyemerera bimushinja bimwemeza icyaha sibyo ikintu rero akwiriye gukora nk'uwarangiye muri iyo myaka 2025 ntabwo ari ukumusonga ngo umwongerere sibyo ahubwo gutanga imbabazi nibyo byiza kandi ni nabyo biteza umuntu imbere kurusha
Sabe afite amahitamo abiri kumubabarira gusa akamwihorera cyangwa akamurega kugira ngo ahanagure icyo cyasha ari gusigwa n'ikinyamakuru cye Isimbi TV. Yego. Hanyuma abantu rero d'or de République. Abantu twebwe dusigaye muri Rwanda. Yego. Ntimuzigere na rimwe mwemera cyangwa ngo muhakane ibivugwa keretse gusa mufite amakuru ahagazweho neza ngo iki kintu cyarabaye. Sibyo? Hanyuma iyo ikintu cyabaye cyangwa kitabaye dufata iby'urukiko rwemeje. Ntabwo buri gihe urukiko ibyo rwemeza ari byo biba byarabaye. Ngiye kubabaza ikibazo ni umukoro mbahaye mwebwe na publike mugisubize muri comment. Hari umugabo warezwe ko yishe uwitwa Karasira, irindi zina ntiturivuga. Mwibuke iyi ni image ndi gutanga ntusuko Karasira wahari. Umuntu aregwa ko yishe Karasira. Parke iramushinja biramuhama kandi umuntu mu mutima we ntabwo yishe Karasira. Just bamusanze aho Karasira apfire ako kanya. Sibyo? Kandi uwo nguwo si Karasira nawe, sibyo? Ahubwo bari kuvuga ngo yishe Karasira. Karasira uwo yaburiwe irengero. Ariko aho bavuga ko yapfiriye wari wahageze mu masaha bavuze. Ibimenyetso byose biragufata ko ari wowe wishe Karasira. Urireguruzana hehe ujya no mu bujuri rutanga ibimenyetso bikushinjura byose biranga biragufata ko wishe Karasira. Bagukatira imyaka 30, sibyo? Imyaka 30 irangiye urafungurwa kuko igihano cyarangiye. Uhitura na Karasira. Mu wundi mugi uramwica. Kese ubwo ni iyi. Ese urahanirwa iki none icyaha cyo kwica Karasira none harakurikiraho iki hagati y'ubutabera ni atari abantu bashinjwa wahaniwe kwica Karasira uhura nawe ari muzima barabyemeza urukiko rurabyemeza kandi public igomba kwemera ibintu biriho ziri yakashe z'inkiko yego uragenda ukora uburoko ko nta yandi mahita mufite warajuriye hose byaranze ibyiranga biraguhama uhuye na Karasira kugira ngo igihano wahawe kitaba impfabusa Karasira uramwica ese baragufata bagufunge baragufunga bavuga kandi ngo wishe Karasira biragenda ni umukoro mbahaye umutekereze sibyo yewe n'abantu batukurikiye badusubize nabo muri comment ko babyumva ibi bintu nikiye nuko ntabwo buri gihe ibintu byagaragaje n'impapuro z'inkiko ntabwo bivuga ko ari ukuri ijana ku ijana ahubwo nuko ababuranyi babiri umwe yananiwe kudefanda ibyo aburana ntabwo mu rukiko hatsinda umunyakuri hatsinda ufite ibimenyetso kandi ahuza n'amategeko agakonvenka umucamanza umucamanza nubwo bavuga ngo iresage cyangwa eresage ntabwo asimbura imana nta nubwo asimbura ibiri hehe mu mutima wawe ababuranya ari babiri bo baba bazi ukuri kw'ibyo baburana niyo vie générale mpaye societe babyumve neza ejo batarekura Ndimbati musakuze ngo abaye umwere gutese kandi bari abana se bavuye Je bashobora kurekura Ndimbati batabaye umwere. Bari abana bavuye. Bashobora no kumufunga bati biramuhamye. Kandi umukobwa ko kwabizi neza ko baryamanye ku itariki 15 z'ukwa gatanu. Cyane. Aho kuba 24 z'ukwa kangahe? Z'ukwa 12. 2019. Gusa hagati y'umukobwa umukobwa na Ndimbati babiri umunsi barawuzi neza umunsi barawuzi neza cyane ntibashaka
umunsi baziyunga kandi birashoboka kuko kibahuza niba ari abana bazawutubwira na nyuma y'imyaka 20 yakati wakaherayo akagaruka bazawutubwira tuzawumenya societe mwihangana umunsi tuzawumenya bariya babiri bazawutubwira urubanza rwakatwa rutakatwa tuzawumenya.